Bana b'Imana tubahaye ikaze kuri buri munsi. Niba ushaka kumva ijambo ry'Imana buri munsi, jya kuri YouTube ushakashaka ijambo buri munsi. Ufungure buri munsi. Ufungure buri munsi. Ufungurira abandi buri munsi. Umugati w'abana b'Imana. Buri munsi, buri munsi, buri munsi hamwe n'Imana. Amahoro bana b'Imana, dukomere ku masezerano yacu kuri iki cyumweru cya mbere cy'igisibo umwaka B tariki 21 Gashyantare 2021. Isomo rya mbere ni ryo mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa 9 umurongo wa 8 kugeza kwa 15. Amazi y'umwuzure amaze gukama ku isi, Imana ibwira Nowa n'abahungu be iti, dore ngiranye namwe isezerano n'urubyaro rwanyu kimwe n'ibinyabuzima byose muri kumwe, inyoni n'amatungo n'inyamaswa zose zo ku isi, mbese bivuye mu bwato byose ntavanyamo n'inyamaswa z'ishyamba. Ngirire rero isezerano ngiranye namwe, nta kinyamubiri kizongera kurimburwa n'amazi y'umwuzure, kandi nta n'umwuzure uzongera kurimbura isi. Imana iravuga iti, dore ikimenyetso cy'isezerano ngiranye namwe n'ibifite ubuzima byose muri kumwe, uko ibisekuruza byanyu bisimburana. Nshyize umukorombya wanjye mu gicu, uzaba ikimenyetso cy'isezerano ngiranye n'isi. Ninkoranyiriza ibicu hejuru y'isi mukabona umukororombya, nzibuka isezerano nagiranye namwe n'ikinyabuzima cyose. Amazi ntazongera kuba umwuzure warimbura ibinyamubiri byose. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 25. Amayira yose y'Uhoraho n'urukundo n'ubudahemuka, akabigirira abakomera ku isezerano rye. Uhoraho menyesha inzira zawe, untoze kugendera mu tuyira twawe, nyobora mu kuri kwawe kandi ujye umbwiriza, kuko ari wowe Mana nkesha umukiro wose. Uhoraho ibuka ineza n'urukundo wagaragaje kuva kera na kare. Ntiwite ku byaha n'amafuti nakoze nkiri muto, ahubwo unyiteho ukurikije impuhwe zawe, ugirire ubuntu bwawe Uhoraho. Uhoraho agwa neza akaba n'indakemwa, nicyo gituma abanyabyaha abagarura mu nzira nziza. Abiyoroshya baganisha ku butungane, abacisha make akabatoza kunyura mu nzira ye. Amayira yose y'Uhoraho n'urukundo n'ubudahemuka, akabigirira abakomera ku isezerano rye. Isomo rya kabiri ni ryo mu ya mbere ya Mutagatifu Petero intumwa umutwe wa 3 umurongo wa 18 kugeza kwa 32. Bavandimwe, Kristo ubwo yapfuye rimwe rizima azize ibyaha by'abantu, bityo nubwo ari intungane apfira abagome kugira ngo abayobore ku Mana, abanje gupfa kubw'umubiri hanyuma agasubizwa ubuzima ku bwa roho. Nuko ajya kwigisha ndetse n'abari bafungiye mu buroko bw'ikuzimu, babandi bigomekaga ku Mana kera, mu gihe yo yihanganaga birebire kugeza kuri ya minsi no yubakaga ubwato, aribwo bwinjiwemo n'abantu bake bagera ku 8, maze bagakizwa n'amazi. Ayo mazi yagenuraga batisimu bakiza ubu ngubu, ariko atari yuhagira ubwandurire bw'umubiri, ahubwo yayindi bahakugana Imana mufite umutima utunganye, ikabakirisha izuka rya Yezu Kristo wazamutse mu ijuru, none akaba ari iburyo bw'Imana, akayobokwa n'abamarayika, abanyabutegetsi n'abanyabubasha. Iryo ni ijambo ry'Imana. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu Yezu Kristo uko yanditswe na Mariko umutwe wa mbere umurongo wa 12 kugeza kwa 15. Muri icyo gihe Yezu amaze kubatizwa, Roho Mutagatifu amuganisha mu butayu, ahamara iminsi 40 ashukwa na Sekibi. Yahabanaga n'inyamaswa, abamarayika bakamuhereza. Yohana amaze gutangwa, Yezu aza mu Galileya, yamamaza inkuru nziza y'Imana avuga ati, igihe kirageze, none ingoma y'Imana iregereje. Nimwisubireho maze mwemere inkuru nziza. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bavandimwe, Kristo naganze mu mitima yacu, maze dushobora gutsinda icyitwa ibishuko byose nkawe, kuko yatsinze ibishuko bya Sekibi. Kwa gatatu twatangiye cy'igisibo n'umuhango wo gusigwa ivu, igisibo kizatugeza kuri Pasika, ibyishimo tukazukana na Kristo. Muri amasomo matagatifu turazirikana ku ngingo yo gukomera ku isezerano. Isezerano, gukomera ku isezerano bifasha gutsinda ibishuko. Nk'abakristo turaza gutondagura rya yibukiro rya mbere mu mibukiro y'urumuri, Yezu abatirizwa muri Yorodani, dusaba inema gukomera ku masezerano y'abatisimu. Rero ni wa mukristo usezerana muri batisimu ibintu bitatu: kwanga icyaha, gukurikira Kristo no kumwamamaza. Umufaransa ati, la promesse est une dette. Amasezerano ni ideni. Muri amasomo rero ni ukureba aho ngeze, nishyura imyenda mbereye mw'abandi, mbereye mw'Imana.
ishingiye ku masezerano yose nagiye ngira, ese nabaye indahemuka cyangwa nabaye umuhemu? Ibaze nanjye nibaze. Mu gukomera ku masezerano turibanda ku ngingo ebyiri z'ingenzi: inyunguramagambo. Gukomera ku isezerano bihesha gutsinda ibishuko. Ingingo ya mbere, inyunguramagambo. Iminsi 40, ubutayu n'umukororombya. Ijambo rya mbere, iminsi 40. Umubare 40 mu Giheburayi mem bisobanura periode d'essai, éprouver, kugerageza, ibigeragezo cyangwa igihe cy'imyitozo. 40 bivuga imyaka 40 Abisirayeli bamaze mu butayu bageragezwa, birumvikana. Hari iminsi 40 y'umwuzure nk'uko twabizirikanye mu isomo rya mbere, ubwo Imana yakoresheje ubwato bwa Nowa ngo ikize abantu bari ku isi, irokora abantu za mponoke, le petit reste, abantu bake basigara bakazakiza abandi. Imana ibwira Nowa iti, ngiriye isezerano ngiranye nawe, nta kinyamubiri kizongera kurimburwa n'amazi y'umwuzure, kandi nta mwuzure uzongera kurimbura isi. Amen. Urakoze Mana kuduhumuriza, kudukunda, kandi umugambi wawe ko ari uwo kudukiza. Ukoresha ibimenyetso by'amazi ngo uturokore, udusukure, utwuhagire dutungane. Aya mazi akiza niyo Petero yagarutse mu isomo rya kabiri, atwibutsa twebwe abakristu ko tugengwa n'isezerano rishya. Rya sezerano rishya Imana yagiranye n'abantu mu mwana wa Yesu Kristo waducunguye. Iryo sezerano rero irinyuza mu mazi y'abatisimu, tubikesha urupfu n'izuka bya Kristo. Bagize bati, mu gihe Imana yihangana birebire kugeza kuri ya minsi Nowa yubakaga ubwato, aribwo bwinjiwemo n'abantu bake bagera ku 8, maze bagakizwa n'amazi. Amen. Ya mazi atanga ubuzima, bishushanya amazi y'abatisimu. 40 kandi ni ya minsi 40 Yesu yamaze mu butayu, atarya kandi atanywa, asenga kandi ageragezwa na shitani. Nk'uko twabizirikanye mu ivanjiri, Yesu yaramaze kubatizwa na Yohani muri Yorodani, none Sekibi agiye kumwiyenzaho. Ariko Sekibi yiyibagije ko ubutatu butagatifu bwunze ubumwe muri Kristo. Yesu ayobowe na Roho Mutagatifu. Bagize bati, Roho Mutagatifu amuganisha mu butayu. Ni koko bavandimwe, umuntu umaze kubatizwa aba yahawe Roho Mutagatifu, ariko guhera ubwo ahita atangira urugamba rwo kurwana na Sekibi, rwo kurwana n'icyaha, urugamba rw'umubiri, urugamba rw'ibintu n'abantu. Ubu Kristo rero ni urugamba rwa buri munsi. Ntabwo ari kubatizwa gusa ukarambika, ahubwo ni uguhora urwana. Imana ishimishwa na roho ihora irwana. Ni urugamba rero rwa buri munsi, ukarurwana utadohoka. Rero nubwo waba umukristo ubwahe, ukajya wibwira buri munsi ko utarageraho shitani itatera ibuye. Shitani itinyuka Yesu, umukristo we ntiyamurebera izuba. Uretse kuba igihe cy'ibigeragezo, umubare 40 ni ubwikube bw'umubare 85. 8 usobanura intangiriro nshya, nouvelle commencement, n'umubare 5 uvuga la grâce, inema, imigisha. Bivuze rero ko 40 ari igihe gishya cyo kuronka inema z'Imana ku muntu uvuye mu igeragezwa. Byumvikana iyo utsinze ibishuko n'ibigeragezo nk'uko Yesu yabitsinze, uba mushya, urakomera. Rero iminsi 40 ni igihe gihagije kandi gikwiye cyo kwisubiraho. Nk'uko Yesu atangiye bidushishikariza muri iyi vanjiri ati, nimwisubireho maze mwemere inkuru nziza. Amen. Ijambo rya kabiri, ubutayu. Ni ahantu ha wenyine uhurira n'Imana, ni ukwiherana n'Imana, ni ku rugamba aho uhangana na Sekibi. Ese njyewe ni hehe mpurira n'Imana? Mu kiliziya, mu rugo iwanjye, mu mutima wanjye, mu isengesho, aho hose n'ubutayu. Ubutayu naho ushobora gushukirwa na Sekibi, ni naho ushobora guhurira n'Imana, ugasenga, ugatsinda ibishuko, ukarongera inema z'Imana zigufasha guhinduka no kwisubiraho, ukaba umuntu mwiza. Ese njyewe umukristo wabatijwe, muri iki gihe cy'ikigeragezo cy'iki cyorezo cya COVID, ubutayu bwanjye burihe? Nabwimuriye he? Ko hari aho batagikandagira mu kiliziya, ubwo kubonana n'Imana byararangiye koko? Wasanga ubwo butayu bwarahindutse ubutayu aho mpurira na Sekibi? Oya muvandimwe, ubutayu buruta ubundi ni umutima. Niho hambere Imana ishaka ko duhurira. Rero muvandimwe, uzakire ko abantu bashobora kugufungira, ariko ntuzigere na rimwe wemera kwifungirana. Nubwo kiliziya n'insengero zafungwa, uzirindeho kwafunga umutima wawe utazabura Imana. Ingingo ya kabiri, gukomera ku isezerano bihesha gutsinda ibishuko. Yesu amaze kubatizwa ajyanwa na Roho Mutagatifu mu butayu kugira ngo ashukwe na Sekibi. Abahanga bahindura ibishuko bya Sekibi mu butayu mu bintu bitatu: inda, la faim, gusonza cyangwa ibintu, icyubahiro, honneur, n'ubutegetsi, puissance, le pouvoir temporel. Ngiyi rero ya mpamvu yo gukomera ku masezerano y'abatisimu,
kugira ngo dushobore gusimbuka imitego ya sekibi. Isezerano ryose rigira ibintu bibiri by'ingenzi: ikimenyetso n'amagambo arikomeza, parole et symbole. Urugero ry'isezerano rya batisimu rifite ibimenyetso bibiri: amazi n'amagambo y'ubutatu butagatifu arikomeza. No mu isomo rya mbere twabyumvise, Imana yagenye n'abantu isezerano ko igiye kubakiza, itanga n'ikimenyetso cy'umukororombya. Burya umukororombya ugira amabara 7: le violet, isine, équilibre entre le ciel et la terre, guhuza isi n'ijuru; bleu, ubururu bushushanya ibitagaragara bidafatika nk'umwuka; vert, icyatsi cyerekana ibintu bishya bivuguruwe; icyizere, jaune, umuhondo, urumuri n'ubuzima bwa roho; orange, équilibre entre esprit et chair, guhuza roho n'umubiri; rouge, umutuku, principe vital et interdit, ihame ry'ubuzima n'ibibujijwe; naho umweru, le blanc, unité et totalité des autres couleurs, n'umwe buhuza amabara yose niho ahurira. Aya mabara 7 y'umukororombya muri Bibiliya, 7 muri Bibiliya ni ijambo ry'Igiheburayi zayin, perfection, ikintu cyuzuye, ubutungane, gutsinda urugamba. Uyu mukororombya rero ukasobanura ikimenyetso cy'amahoro no kuramba kw'abantu kubera Imana. Symbole de la paix et de la prospérité, union du ciel et de la terre. Imana yunze ubumwe natwe abantu. Isezerano mu Giheburayi berit, pact, alliance, bivuga igihango, biva ku nshinga y'ikilatini ligare, lié, kuboha, guhambira, kuzirika, kunga. Isezerano rero riraboha, rirazirika, rirahuza. Kare twavuze ko isezerano ryose rigira ikimenyetso n'amagambo arikomeza. Y'amasezerano dukora imbere ya ritari ntagatifu, imbere y'imbaga, imbere y'Imana, cya kimenyetso cy'impeta twambara, alliance, igihango. Guca mu isezerano umve ko ntaho bitaniye no gusatura avoka yari imwe ukayisigaho ngaho, ubundi wazagaruka nyuma y'iminsi mike ugasanga buri ruhande rwaraboze. Nguko muvandimwe, iyo wibeshye ukarenga ku isezerano ubura amahoro, urasenyuka. Gutandukana n'umwasezeranye ni ukubura amahoro. Umukobwa Chantal n'umusore bita John barakundanaga cyane bitegura gushinga urugo. Umukobwa yari yararangije kwiga kaminuza, ariko umusore we yarategereje ko bafungura imipaka kugira ngo ajye gusoreza mu mahanga. Iwabo umukobwa wari bakize cyane, naho umusore we yari mwene ngofero n'umwuzukuru wa Rushati, ariko yarazi ubwenge mu ishuri. Mu minsi mike bari gupanga uburyo bazabana, umusore bahita bamutumaho n'igitaraganya ngo yihutire gusubukura amashuri atarakerererwa. Nuko birabacangaho n'umufiyanse we, bibaza uko bagiye kubyitwaramo. Nuko nyuma yo kuganira birambuye uko bazakomeza umubano mpaka babanye, bakorana isezerano. Nuko bagura umukandara muremure bawucamo kabiri. Igisate cya John cyari cyanditseho ngo mfite Sheri Chantal, n'igisate cya Chantal cyanditseho ngo ntegereje Sheri wanjye John. Bombi rero bumvikana ko iyo mikandara bazajya bayambara buri munsi aho bari hose nta kuwusiga, bityo ntihazagire muri burenga ku isezerano ngo abe yahemukira mugenzi we, kugeza John arangije kwiga ubundi bakabana. John amaze kujya mu mahanga, Chantal yahuye n'ibigeragezo by'ubwoko butatu: ubwoko, amafaranga n'imyaka. Ku ruhande rw'ubwoko, iwabo Chantal batangiye bamwumvisha ko n'ubundi batari kwemera ashakana n'uwo musore kuko batari bahuje ubwoko. Nuko batangira bamuhatira byihuse gushakana n'abahuje ubwoko, bityo akaninda no gushakana n'umukene, dore ko abo Chantal ntacyo bari babuze. Chantal yashaka kubyemera, yareba kuri wa mukandara wiwe ntegereje Sheri John, agahita yibuka ibyo basezeranye na John, agahita akanira iwabo. Birumvikana iwabo bahita hamwanga bikomeye. Ubundi hakaza abasore bakize kandi bize kaminuza, bakaza kumugerageza, bamwe bamusaba ko babana, abandi bakamusaba ko baryamana, ubundi bagahita bamukiza bakamuha ifaranga byinshi. Ariko nabo ubwabo batera amaso kuri wa mukandara, babona mu magambo ngo ntegereje Sheri John, bamwe bagahita bikura, abandi ariko bagakomeza bahatiriza. Gusa Chantal nubwo yahozagaho uwo mukandara, haje kuza igishuko cya rurangiza. Noneho John aratinda cyane, yakwireba akabona imyaka afite, akabona agiye kurenga inkombe atarashaka. Rimwe agafata umugambi ngo ajugunye wa mukandara, dore ko muberaga inzitizi n'imbogamizi zo gushaka abandi. Ndetse n'abandi basore bose bazaga kumutereta bamwumvishaga ko John ashobora kuba yarapfuye, ngo ariko nubwo yaba nakiriho ngo wasanga yarishakiye abandi, ngo none se John we yabaho atyo. Ibyo byose byakoranira muri Chantal bikamushegesha, akarushaho gushenguka no kwiheba. Ariko yakongera kureba kuri wa mukandara,
yakwirukana rya sezerano bagiranye na John, agahita yongera guhambira wa mukandara akawukomeza. Hashize igihe kirekire Chantal yari yakiriye, yarategereje, yarahebye, agiye kumva yumva bamutumyeho ngo ajye gutega John ku kibuga cy'indege. Dore ko cyari icyo gihe ikoranabuhanga n'itumanaho byari bitarasakara. Bamaze guhura, umwe ntiyamenye undi, umwe ntiyarakibuka undi kubera igihe kirekire. Usibye ko umwe yabonye mugenzi we afite ikimenyetso bari bahanye cya gisate cy'umukandara, nuko baramenyana, barahoberana, barishima. Ubwo hari mu gihe nyine covid itari yaza. Hashize igihe gito bakora ubukwe, barabana, bubaka urugo rw'intangarugero rw'icyitegererezo. Nanjye mfite umukunzi wanjye, ninde? Ni Yesu. Ntegereje sheri wanjye, ninde? Ni Yesu. Ngo tubane ubuziraherezo, ansindire ibishuko bya Sekibi, ankure mu gisuzuguriro no mu kwiheba. Iby'Imana biryo warambije, warambiwe yatashye. Umuhanga ati Dieu n'est jamais en retard, c'est l'homme qui est impatient. Imana ntitinda, ntikerererwa, ntihemuka. Umuntu ni utihangana, akiheba, akiburamo kwihangana, akivovota, akivumbura. Ariko ujye ureba ku mukandara wawe, byasezerano mwagiranye n'Imana, kugomba kuyikomeraho buri munsi. Hashira igihe kirekire, Imana ntibagirwa isezerano ryayo. Wowe none abo umuhemu, Imana izakomeza kuba indahemuka, kuko yuzuza neza ibyo yasezeranye. Rero bavandimwe, nta w'iki isezerano ugira amahoro. Nuca inyuma mwashakanye, ushobora guseka bigakunda, ariko nta byishimo wagira. Gukomera ku isezerano niyo soko y'ibyishimo birambye. Muvandimwe, niba ushaka kuzishima mu muhamagaro wawe, komera ku isezerano we kudohoka. Nudakomera ku isezerano ryawe, ntuzakomera, uzahora uganya, uhora ubabaye, uhora ubihiwe. Nta kindi rero gica mu isezerano usibye urupfu na Sekibi. Nawe rero nuca mu isezerano, uzaba ubaye rupfu, uzaba ubaye Sekibi. Nutandukanya abashakanye, ugaca inyuma mwashakanye, uzaba ubaye Sekibi, uzaba ubaye shitani muri ruriya rugo, uzaba ubaye urupfu muri ruriya rugo, kuko umaze kubatandukanya nyine. Isezerano rero ni nka garde fou, riragutangira, rikagutangatanga, nka ya hene nyine ibiziritse, bityo ntishobore kujya kona. Ese ngewe ni ibihe bimenyetso ngira bintangatanga bikambuza gutana? Ese mpozamo umwenda wanjye, umukandara wanjye? Mpozamo umukandara unzirika ku Mana? Rya sengesho, icyumba cy'imbere bwa butayu, aho mpurira n'Imana buri munsi. Biki sengesho rikampa gukomera, rikamfasha gutsinda ibishuko. Muri iki gihe cy'igisibo, nanjye mfashe umugambi wo gukomera ku masezerano ngera n'Imana buri munsi. Ahasigaye Imana inshoboze, kuko kubganye ntacyo nakwishoboza. Amen. Mwese mbifurije kuzagira igisibo cyiza kidushyiza kuri Pasika, icyumweru cyiza. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diocese ya Cyangugu.